Mujye hino mu banyarugomo. Uyu mugabo ntimwamukubise koko? Ceceka, ntawumva nshaka hano. Ni inama. Baramukubise cyangwa ntimwamukubise? Ni inama bagiye. Si, nawe ceceka. Bwana Murumera, ko rwose yaduhemukiye, ntawabihakana ibyo ngibyo, twaramufashe. Wowe witwa ndi harya? Iyo nitwa Muriyana. Umugabo urasubiranya namugurije amafaranga 1000, ambwira ko nagurisha ikawa azayanyishyura. Haba noneho ngiye kuyamwishyuza, atangira kumerera nabi, arahakana, aratsemba, avuga ko ntayo nigeze muha. Hanyuma se wowe witwa nde? Yego. Baramutse, bwana Burugumesitiri. Waramutse, Rusisibira. Yego. Ba bantu bari bitabye. Ngaho wowe Rusisibira, nyureka, vuga ko byagenze, gira vuba kandi. Basanze iwanjye, nta kintu twavuganye, nta kintu nabatwaye, sinakubwira. Banyenzaho, bansaba amayoga ngo nimbahe ku mayoga nahishije, mbabwira ko rwose nta nzoga nahishije. Ewe, sinakubwira. Uyu nguyu aratangira, uyu nguyu muri hano, uyu nguyu. Komeza. Ngo yangurije amafaranga, ngo ninyamwishyure, ngo nawe ajye kwisengerera. Mubwira ko nta mafaranga yigezamo. Uyu nguyu nyababiri nawe araza ahimba ngo yandageje inyana. Ntayo yaguhaye? Habe gusa koko wowe urumva waragize umuntu inyana kuko ntimunandikirane cyangwa ngo muture n'abagabo mubibamenyeshe. Uriya byanafashe yarahimbye. Rero nagiye kubona mbona, bwa mbere na mbere ngiye kubona mbona azanye isuka. Shahabura, nararembye, ntabwo Ceceka, hano ntabwo ari mu isoko. Burugumesitiri, nanjye nyine nari muragije rwose. Mbabwiye ko muceceka, nimuze wongera kuvuga ahubwo ndamufunga. Ngiye kubona mubona epfo mu bwatsi wanjye arimo arimagura ibyatsi, ngo arimo arahinga. Ngo twarawuguze, ngo yampaye 20,000 byahehe. Burugumesitiri, ko uzi ko umurima ukomeye koko, ukemera gutanga amafaranga yawe nta bagabo bahari cyangwa se ngo ubimenyeshe n'abategetsi nk'abo? Mujye hino mu banyarugomo. Uyu mugabo ntimwamukubise koko? Ceceka, ntawumva nshaka hano. Ni inama. Baramukubise cyangwa ntimwamukubise? Ni inama bagiye. Si, nawe ceceka. Bwana Murumera, ko rwose yaduhemukiye, ntawabihakana ibyo ngibyo, twaramufashe. Wowe witwa ndi harya? Iyo nitwa Muriyana. Umugabo urasubiranya namugurije amafaranga 1000, ambwira ko nagurisha ikawa azayanyishyura. Haba noneho ngiye kuyamwishyuza, atangira kumerera nabi, arahakana, aratsemba, avuga ko ntayo nigeze muha. Hanyuma se wowe witwa nde? Njye nitwa Nyababiri. Uyu mugabo rwose namuragije inka, nyimuha ku manywa izuba riva. Ngiye kumubwira ngo ansubize inyana yanjye, ko nifuzaga kuyigurisha ngo nimare ubukene, antera utwatsi, inka arayihakana. Nitwa Byanafashe Kirimenti mwene Wanafashwe? Mwene. Oya, ntabwo mbyumvise neza, ngo witwa nde? Byanafashe Kirimenti mwene Ruterwa rwa Nkoma amashyi. Sa sekuru zawe nshaka, usubiza ibyo nkubaza gusa. Uyu mugabo twaguze umurima, amuha amafaranga, namuhaye rwose amafaranga 20,000. 20? 20,000 ndayimuha, hanyuma ngiye kuwuhinga arambuza ngo nta mafaranga nigeze muha. Mu kumukubita se mwese mwari mwahuje umugambi? Ngaho bambarize. Buretse, ngaho noneho nimuzane impapuro z'amasezerano mwagiranye, niba hari n'abagabo mubavuge baze kubyemeza. Ngaho wowe muri hano, gera vuba. Umva agiye rwose, Rusisibiranya yasanzwe ari inshuti yanjye, namugurije amafaranga 1000. Mwintera igihe, nabajije inyandiko, niba uyifite vuga, niba ntawe kandi nabwo mbwira. Burugumesitiri, kwizerana birasanzwe. Nta nyandiko Uretse mfite. Agenda inyamabiri. Nta n'abagabo. Wowe bise byanafu, iravuga. Mva rwose, uyu mugabo twariho tuganira, tuza kugeraho ambwira ko afite umurimo, nkaba rero rwose nari mukeneye cyane, muha 20,000 byanjye. Waguze umurima nta bagabo bahari? Ndagapfa nabyaye. Nta n'ubutegetsi bwa komini. Narayamuhaye pe. Oya, nushaka we na ryangomera za Nyabingi, ubutegetsi ntabwo buzireba. Mwese mutege amatwi, mwiyemereye ubwanyu ko mwakubise uriya mugabo Rusisibiranye, kandi mumukubitiriwe mu rugo. Igishura cyari cyatwibye Mucece. Amafaranga Fata amategeko ngiye kubagezaho, kandi wongeye no gusakuza hano, hari ingufu za komini. Imyiregurire yanyu nta shingiro ifite, nta bimenyetso mwatanze. None rero buri muntu agomba gutanga amafaranga y'indishyi y'akababaro, byanze bikunze 3000 kuri buri muntu. 3. 3? Nababwiye ngo iki? Ibyo rwose. Nababwiye ngo iki? Ukayatanga. Bigahabwa uwagira urugoma, ari we uriya Rusisibiranye, mukavaha kandi ari uko muyatanze, ntawe urenga ahangaha n'umwe. Bitabaye ibyo ngibyo, murafungwa kugeza igihe muzabona ayo mafaranga. Mwabyumvise? Yego mutware, twabyumvise, ariko tubabarira. Uretse ko munatubikiranije, hanyuma ayo mafaranga twagenda. Noneho rero twari twitwaye. Mwe muhagaze gato. Oya, yahe Rusisibiranya uwo mwasagariye, kandi nongera kumva n'urundi rugomo rubaturutseho na gatoya, nzabafunga nta mbabazi, nta n'imbabazi muzagirwa na gatoya. Yampano. Nzabacira amafaranga ntayo ngayo nyakubye kabiri, mubizirikane. Mwahitaga mugira ngo Murumva? amategeko ariho. Mwumvire mubi mugende. Ariko se mutware. Muzogenda munsi, muzagaruke ku nsezero mwikosore. Ariko se.